Ese reba neza, reka nkwereke neza, ureke kureba aho ushuka. Nturenze aho ngaho, nturenze aho ngaho, nturenze aho ngaho. Nturenze aho ngaho. Ese tatouage ntabwo zijyana mwa? Ikibazo ni kwibaza. Urabona nyine, Hmm? urabona Rebera wowe, ni kamwe gusa. Rihanna. Wanjye. Yo, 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 ndakwemera mwana wa mama. Ubundi wowe nkubuze no mu buzima. Guys, ngira muri kubabona, reba, bari gushobora kubyinana n'umuziki uhari. Utu ni udutonya. Erega nubwo muvuga ngo ibi bintu ntabwo araya, ntabwo ari uburaya. Tatouage nta bintu birenze, nta bintu bya danger pe. Ahubwo se reba, ba bakobwa bagiye mu mujyi bambaye amasume, bara amayisume ngo muri Nyabugogo, ngo bari bambaye ubusa ejo bundi. Papa, ni ukuminura tukamaraho. None urabona ka kaboro kaba kameze nk'isambusa bambara harya bakita agastring. Umuntu agomba kukambara, akaminura, akamaraho. Nkaho ibi ngibi ni ibintu bisanzwe, ni ibintu Nyine ikibazo, Divine, Divi, Rihanna, ariko reka manze, reka dutangire ikiganiro cyacu, manza kubaha ikaze. Hanyuma ubundi turi kumwe nandi? Muri kumwe na Rihanna from Rwanda. Rihanna from Rwanda, umubyinnyi kabuhariwe. Ndi n'umubyinnyi. Abyina cyane ku buryo kabisa. Ni ibintu biri aho. Hereza mikrofone nawe atwibwira. Murakoze cyane. Njye nitwa Divine, ndi Umunyarwanda. Kazi. Kazi. Nkora akazi ko kubyina nanjye. Twese turi ababyinnyi. Ariko nawe bwira bakumva. Ya, yariza, biba ari ibisanzwe muranzi kuri Bushake TV n'Inganzo TV. Tukaba twabazaniye ababyinnyi kabisa kutoka Kigali, Rwanda. Ngira ngo muri kubabona kabisa hose hose, ni amatattoo yonyine gusa. Tukivuga ku byo kubyina rero, ese umuntu ashobora kubyina nta muziki? Ukatwereka nk'akagero gatoya ukuntu mushobora kujya mubyina, ukatwereka akantu gatoya cyane ukuntu abantu bajya babyina, uretse kano kantu. Wakabonye? Kano kantu, reka turebe. Ni ukuvuga ngo iyo babyina ubundi, bano babyinnyi ni ab'umwuga, ni kabuhariwe, nta by'isoni, nta by'iki. Ni ukuvuga ngo no hasi barahagera, no hasi Ngira ngo uri barahagera. kubibona ahubwo. No Umuntu hasi, no umuntu hasi barahagera. Umuntu ushaka ko abakiriya bimena mu mbari, mutubwire muri comment kabisa, tubatemo ababonye. Rihanna. Wanjye. Yo, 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 ndakwemera mwana wa mama. Ubundi wowe nkubuze no mu buzima. Guys, ngira muri kubabona, akazi kose barakashoboye kabisa. Reba, bari gushobora kubyinana n'umuziki uhari. Utu ni udutonya. Aba bakobwa. Tugerere mu kibuga, ewana mutugereho, ewana. Ni abana bakeye cyane, akazi barakubaha cyane. None se Ko nawe urakeye bebe. C'était- Rihanna, muhereza Rihanna mikrofone. Rihanna, reka hari utuntu ushaka kubaza tw'amatsiko. Mu by'ukuri tatouage, izi tatouage ko mbona zirenze, ahubwo ko manza naho tutari bishobora kuba zihari. Ese reba neza, reka nkwereke neza, ureke kureba aho ushuka. Nturenze aho ngaho, nturenze aho ngaho, nturenze aho ngaho. Nturenze aho ngaho. Ese tatouage ntabwo zijyana mwa? Ikibazo ni kwibaza. Urabona nyine, urabona Rebera wowe, ni kamwe gusa. Njye ni tubiri, ariko kandi Oye. hari ahantu h'ibanga. Ajya avuga. None se- Ujye umuhekeza mikrofone, niba byiza akamikrofone umuhekeze, niba byiza ari kuvuga, niba amajwi azamo Ikibazo neza. cy'amatsiko, we Hana, ndakubaza ikibazo. Kino kirangantego cya tattoo gisobanuye iki? Iyi ni Miami. Miami, abantu batazi Miami, babisobanuye iki? Nyine ni nk'ahantu ku mazi haba ibiti. Ariko hari akajambo uvuze ngo ka deni, ubu n'icyongereza ujya ukivuga kandi ukumva uri kukivuga neza. Twikomereze. Mureke gutuma ngira isoni. Afite isoni. Isoni mfite. Ndi umwana. Kari hano k'i Rwanda. Like nyine Miami ni ahantu ku mazi haba ibiti, niyo mpamvu nanjye ubwo nyine ndahakunda, haba vibe nziza. Uzi ko njya numva ngo abantu ngo tatouage ngo itera kanseri, ubona we nta ngaruka bizavukamo? Na wapi. Wanayirwara. Utarishyizeho tatouage. Nese si bazirwara? Nyine njya mbyumva ngo tatouage ngo nyuma y'igihe runaka ngo ingaruka igomba kuvuka kanseri. Ah, ndacyashyiraho izindi da. Ah, kanseri nazo. None se Rihanna, Yes. ni ukuvuga ngo urabona tatouage zuzuye umubiri wose. Ese ahubwo ndimo mbona na kano kanditseho ngo Rihanna nyirizina. Kariho. Rihanna. Wow. Mwenyewe. Agapistori, reba hano agapistori wewe. Arabica ahubwo agiye kubarasa. Kurasa. Ese buriya ariko ni akabazo k'amatsiko, aho tutareba buriya nawe ntishobora kuba zihari haruguru gatoya y'aho ngaho nyine? Ushaka kuhareba mbakwereke? Aya. Ya. Aya. Urahamwereka tuvuye imbere ya kamera. Oya, ntabwo nshaka kureba, ntabwo ngiye ku aya. Nigira ubwoba. Wareba. Nigira n'isoni. Kuhareba ni ibiceri. N'ibikeri angahe? Biterwa n'aho ariho. Ugiye ngo ufite tatouage hejuru, bavuze ngo biterwa kuhareba ngo biterwa n'ibiceri, nangahe sasa kugira ngo marebe njyewe Zayigo? Ushaka kuhareba? Ya, uvuga amafaranga menshi. Ah, urampa nka miliyoni 3. Zingahe? Miliyoni 3 zonyine. Ariko mara abakobwa mwaribonye none se? Miliyoni zingahe? Amavuta, isabune n'umuti baneresheje birishyurwa n'imashini. Miliyoni 3? Umva. Ahubwo eshatu ni nkeya. Eshatu ni nkeya kubera ko iyo tatouage iri ahantu umuntu atarebesha amaso. Bivuze noneho ngo ni ukuyimwereka ugakora na jurubaro. Yo ya, kongeraho ebyiri, eshanu. Ngaho karaba, none si ngiye ndi kugura ikibanza cyangwa? Ah. Kireze n'ikibanza, chérie. Ibaze ikintu gituma Ngo ibyishimo by'umugabo ni iki? Nawe muri abantu bakuru. Ni umugore. Ni umugore. Iyo wabonye umugore ibyishimo wabibonye, ariko njyewe wayama. No si byibura ni urugero ubu ngubu nguhaye 100,000 ngo unyereke tatouage nko ku mukondo, ntabwo wakemera? Oya, ntabwo nawe. Kunyereka byonyine, ntabwo mvuze ngo dukore. None se Rihanna, uretse mubaza akabazo gato ko aribyo navuze kare, ubwo ntabwo ari uburaya? Oya, ntabwo ari uburaya. None se nyine Impamvu atari uburaya, iyo akubonye like nyine wambaye Nyine ahubwo bivuge neza abakubonye. Ah, iyo akubonye wambaye gutya. Ariko wowe ku mutima wawe uba uzi icyo uri cyo. Yego. None si ikibazo cy'amatsiko, n'abantu babona nk'abakobwa bafite tatouage bakabafata mu rugero batari, bakabafata uko batari. Mbese kumva ko ari indaya. Ni ikihe gisubizo wababwira? Ubashishikariza yuko nyine uko wambaye, imiterere yawe, uko ugenda, uko bagutekereza nyine atari kuri, ukabegera ukabaganiriza. Naguha urugero rwa hafi, nkanjye ndi umurasta mfite dread, abenshi babifata uko batari, ngo ni ikirara, ni ikinywatabi, ngo ni ikijura. Ahubwo ni tukiri aho imbogo. ngaho, mwese ndi kubona muri ibirara, kubera ko ubwo nari nakwibagiwe nawe. Nawe arabivuze bya bindi tuba turi kwanga. Ariko man, abarokore mwabayemo. None se? Aba ari b'abarokore bajya imbere kuri alitari ngo bagiye guhimbaza Imana, noneho nyuma ubwo ari kureba umukobwa mwiza mo aho ngaho. Ari bubuze kuvugisha, ari buze kugusohokana. Njye ntabwo izo byamfata. Nyine ibyo urabyumva, ngira ngo mwabonye abantu bafite tatouage. Kugira tatouage ni uko umuntu aba akunze ikintu, no kugira dread ni uko umuntu aba akunze ikintu. Nimujye mugerageza mubifate uko bitari. Buri muntu ntimukaburire umuntu uburenganzira. Reka mbereke. Urukumva? Ibyo ari kuvuga, dore ibintu biri ku mutwe we. Hari ababona afite dread Ibiri ku bakavuga mutwe we. ati birango ni ibisambo. Ndebere, ibiri ngo ku ntabwo mutwe we. naguha umukobwa wacu uko nguko, ntabwo ariko bimeze. Zayi. Twe turi abarasta. Abanyarwanda dutekereza ngo inyogosho. Ngo inyogosho, ngo dread, ngo no wapi. Nyine. Imisatsi, amawigi, abiki byose. Mana we, mumbabarire pe, njye noneho ndumiwe. Oya, ibyo ntabwo birimo. Ariko njyewe uko nabibonaga, natekerezaga ko nanjye ibintu bya tatouage abantu babigira cyane cyane ababitwa ibirara. None se Rihanna, tuvuge wenda, ariko ntubyumve nabi, wenda ushobora kuba ufite umwana cyangwa se uzagira umwana, ibaze umwana azajya abona umwana wawe akabona nyina afite ibitatouage bimeze gutyo, ngo ni uko ngo isi yahindutse, harya ngo turi mu munsi nshya y'iterambere. Iyo. Iyo uri mama w'abapampe Bahe message. Iyo uri mama w'abapampe, uba uri mama w'abapampe, n'abana bazakuvuka bazaba ari abapampe, sibyo? Niba naravukiye mu muryango w'abapampe, nanjye ubwo ngubwo nzitwa mama w'abapampe. Ntibakabikomeze, ahubwo turabakunda cyane. Hari benshi rero bakunda kubitekereza ibyo ngibyo nyine, ngo wenda ngo ni uburara, ngo ni uburaya n'iki byose. Niyo mpamvu mba natumiye bano bakobwa, abakobwa ndetse n'uriya musore Zayirwa, kugira ngo bababwire ko ibyo bintu rwose uko ubitekereza atari ko biri. Nababwira ko abantu badukurikirana kuri Bushake TV, aba bakobwa ni abakobwa bashya noneho bari gukina filime ku Inganzo TV. Kano kanya ureba kino kiganiro, uhita unyarukira ku Inganzo TV, ureba akantu ko gusimbuka, ukuntu abakobwa basimbuka nka ba Jet Li, ngo ni ubundi na ba Jackie Chan. Hari akantu abonye mwakoze ariko ku Nganzo TV, nuko ariko ntabwo mwagashobora ubu ngubu mwambaye gutya pe. Oya, nako kagashobora. Bari gutera amanuza. Ariko wenda nka gatoya, none se? Yabigenza nka Wamubonye. Gute? Uri ushatse umugabo niba nta mugabo wabashobora pe, ndakwimana, nta mugabo wabashobora. Ahubwo reka turi gusoza ikiganiro cyacu, mbabwira ko nyine hari abantu benshi batekereza ngo abantu ngo ni uburara. Abakobwa batubwiye ko atari uburara, ahubwo abakobwa ni abaririmbyi. Ikintu tubazaniye hano kugira ngo babwire ko ari abaririmbyi. Waba ukeneye abaririmbyi, waba ukeneye Dancer. Abadancer. Reka kano kanya tubereke n'ukuntu bashobora gushyiramo akaziki, nako bashobora kubyina, bakakubyinira. Nawe ujya ubyina? Ndabasha byose. Mutwereke akantu gatoya cyane nubwo nta muziki uhari, tunasoza tunababwira ngo umuntu ukeneye abana bakobwa yatwandikira tukamurangira waba uri hose. Aha, oya, aho ngaho ngize ubwoba, njya mbibona muri filime, njya mbibona muri filime. Oya, mubyine muhagurutse, mubyine muhagurutse. Ugize ubwoba se? Mukabyina Ushaka muhagurutse. tubyine zouk, tubyine Ako tubyine mushaka. iyihe? Ngo yo, ngo ndashaka. Bitakurika. Oya, oya, reka, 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 ibyo ni iby'abapagani, ibyo ni iby'abapagani. Wait. Rihanna siko yanze guhaguruka? Rihanna, Rihanna. Rihanna igaragaza ariko. Yo, ababyinnyi Yabura ko byibonera kabisa. Aba Barabasha. mwababonye, aho waba uri Barabasha. hose, Umuntu uba urababwira ugerageje bakaza, umuntu bakakubyinira, ndetse no mu bukwe ngo uragenda bakakubyinira aho waba uri hose, icyo waba wifuza zose, ubwoko bw'indirimbo byose. Na gakondo, gakondo yose yose Nabyo murabibona. urabizi. Hanyuma ukaba nta nubwo rwose bagoye cyane, baragufasha aho waba uri hose, bakaza bakagususurutsa. Rero nankubwira ngo turi kuri Bushake TV. Aba bakobwa ntabwo ari ibirara nk'uko mwabitekerezaga, ahubwo mugiye kujya mubona muri filime ku Nganzo TV n'ahandi hose. Nkubwira ngo reka mbareke njye kwishakira iby'abana. Bye bye. Chap chap, mwibuke subscribe ku Nganzo TV. Yani Rihanna, Anti Divine, Zaigwa mwenyewe, mie huyu. Chap chap. Ciao.